Turishimye. Wabonye ko inka twayiguze se? Inka yamenyeye ikiraro, nta kibazo. Ingurube zo nazitangiye komande. Ariko mwa mfite ikibazo. Uri Ikihe? gusura ukantera ubutumbe sha. So kubera wa mushogoro waraye utetse. No siko wajya ngo nyine ukinywa wakibura amazi buryo. Waraba ikindi kintu ngwiyana, dore nijoro numvishe unshoyemo intoki, wageze ino wagize mfite amabere, ndakubwiye ntandongera kurarana nawe. Uzi ko wamfumbase we, nanje nahindukiye mba nakunyase, nagize n'agakobwa ndi kumwe na Urarara uri he? umunyangeso. Urarara he? Undebere icundi icumbi unsase. Ninda yariye sha? Numvishe wanshoyemo intoki. Ninda Uzi ko yariye? Do nanjye niba nakubeshe wenda reka ndeka kwirata. Nenga. Nagize ngo ni agakobwa kanshigiye, numvise utuntu duhise tunyuragurika, kuja kureba mbona ufite ubukoyo. Avuga ati: "Se umukobwa umeze gutya baho naturasheje?" Mbona ni wewe ma numvishe mfite umujinya. Umukobwa wanitse aya magufa. Unsasire ariko umeze nabi wo kubona mwiri ko tuzi ko atakeka ko ari wewe, amagufa ga uzi ko wamfumuje kino gipongo shogosho, ni igipongo sharya unama turebe iki cumu catumye wakimfumuje muno mu mugongo, dore wamparatuye. Ahubwo mva wakibura buryo. Ahubwo Ntandongera kuroya tumaze. Umva, Ntandongera umva, kurarana nawe. Umva. Umva wagihwera were, ahubwo ndi kugira ngo turebe ukuntu twashaka ikimasa. Ikimasa cyo ni ukugishaka kikaza kukikunganirira nyana, tukareba ukuntu bya harya wavuze ngo ni umukobwa. Ubwo kizayitera inda. Iki gisaza caragose kizayitera inda gute se? Kizabyara igihe kizayitera inda. Ibyo byo ni mwe bakuru mubahizi. Naho ubwo ni ukugura ikimasa tukareba ko byakororoka. Nubwo Ingurube zo nakubwiye ko nazitangiye komande. Wewe ukigenda rero uzagenda urabaririza aho uzabona ikimasa cyiza uzambwira. Siko utari kuja kunywa ngo nanjye nsigare hano ndebe ko ndirasira udushi? Ndanywa ngira iki? Sindi kuvuga ngo si biriya bishyimbo ni ibyande nabonye byarumiye mu gakoma. Biri Biri nko mu mutiba ngo hepfo. Uri kubishaka iki? Oya, ni ukukubaza, ntusi umuntu uri mu nzu ni ukugira amenye ibirimo. Ibyo bireke bireke. Ubu ntabwo namenya ngo ni ibyande. Nabipimye nabonye ari ibiro senkani nzabonaho n'iki wa musaza. Dore tugiye kuzapfa ibintu by'ubu, ibyo bintu byo gusora, ubu nta kintu wemera gusora mu iyi nzu. Pe naho kangende kananje nikozwe ku muhanda nje kuba ndatembera, hari akantu kadufitanye gahunda nje kumureba ku muhanda. Cyo genda, mwe muracagira amaguru, nanjye Ugiye gusigara uri ndagenda. gukora iki? Ndi gukora iki? Nja kwanyu. Ndacagira amaguru. Reka. Kipfu nsigira imitungo. Sha, ndagukundaga yeba wapfa nka buno. Nta. Alo? Anko, umeze ute? Iyi araho arakomeye, turaho. Ewe, turaho, ibintu biragenda ariko mukecuru yararwaye. Ewe, twamujyanyeyo ariko se anko haba harimo se n'ubu ewe aranashaje rega. Ewe, kwa muganga batubwiye ko tugomba kumushakira indyo yuzuye, tukamushakira n'izo mbuto, nuko muganga yatubwiye. Ewe, umwana we namubona, nta kibazo namubona. Yewe anko, ni ukuri Imana iguha umugisha, urakoze cyane pe, Imana iguha umugisha, urakoze. Yego, murakoze rwose, Imana ibahe umugisha, murakoze cyane. Yego, murakoze, namwe mugire umunsi mwiza. Ewe, Anko yarampamagaye ngo araza kutuhereza amafaranga twite kuri mukecuru, ariko aranambwiye ngo mushakire umwana wo kumufasha imirimo mu rugo rero. Mwiriwe kwa Rugwiza. Muraho muraho. Muraho neza. Mukomere mukomere. Yego. Ni karibu ntabwo duhera. Pfukiro yikuye yara. Muraho. Ndabona utugemuriye. Ahubwo se ntimugura ubwatsi. Tura turebe. Mundebe. Muraba hirimbiri pe. Ubwo nari ngize ngo ni ibirayi. Dore ubwo bwatsi aje kugurisha ma. Ndebera mwa. Mundebere turebe ko ni bwiza. Ndebera wewe ukigira amaso. Ko nabukuye mu kwanjye. Ndebera mwana we ntabwo bireba. Nabukuye mu kwanjye buracyameze neza rwose. Umugore nawe ni indushi. Ubu uje kugurisha ubwatsi nta wabuduhera ubusa. Wararushe. Reba neza mwa, reba neza. Ewe ni amayora n'ubushashi. Ni bushyashya rwose. Wabukuye he? Mu kwanjye rwose nabukuye mu kwanjye. Dore ni ubwatsi bwiza. Cyo nimuvugane ndi kubona ari bwiza uwo musaza nakubwira niwe mukuru. Nambwira rwose. Ubwo naguha menshi arakishyura wenyine. None ngo uraduca ngahe? Maze mwampa nk'igihumbi gusa. Yego yeze. Igihumbi tukagikura he? Mwana wanjye uyu mugore yarasaze, agira ubukene, agira umwana w'umuhimbiri, agira ari kuguha igihumbi ngo wavuye guhinga. Ibyo mwana byihorere nta biri mu bwatsi. Sha uriya mwana wawe uramukundaga nubwo ari ikigoryi. Komeza komeza. Umva rero amafaranga mu umva utagira ngo twanze kukugura. Ndaguha ibikoroto 200. 200 yonyine koko muze. None kari yo mfite. Ubonye ko ari bwiza. Yo mfite mba nkwambuye. Byibuze agira 500. Umva se. Utaretse kurushanya n'ubundi wararushe ntugura umubyeyi, dore n'uyu musaza ni umubyeyi ni mugenzi wawe. Katuguhe 400 desa desa. Urukumva ra? Bacanje wera wera. 400 sura yafite. Uru rusaza ko ari urupfumu. Reba nk'ikoti ruba rwambaye rufite amafaranga. Wangurira irizima. Ngiye kuzakwicira mu. Rada katuguhe 400. Nubwo mumpenze ntacyo muyanke mwese byagenda bite. Urukumva? Ngiye gushiraho desa nawe izindi. Urukumva? Urugukumira. Cyo yamuhese. None ko nta kubagarura. Uratugarurira 100 enda wabona hari iwawe ndatwetse ku 100. Oya nigira icyo ngura ndagatagira. Iyi nka zashishanga rwose. So 400 garakumarire. Cyo henuka aho ugenda ugaburira iriya. Ariko iyo urukuntegeka ngo nje kugaburira inka tuyifatanye genda uyigice nanjye si wewe ufite imbaraga. Ntacyo uyu mufuka ndawutora ubwo nzanye iryo jana. Nta kibazo. Kandi murakoze. Murakoze namwe. Uriya mugore arababaje. None se reba kuba umuhiri imbere uri umugore. Umuntu aramirwa n'icyo afite. Ubu se urabishigikiye? None aho kugira ngo aje kwiba. Tugenda ubuzihereze nyine nabo wiba witwaye nk'ikicwa babo. Ubwo wakiwera ngo ntabwo wabujyanira iriya. Umuhirimbiri w'umusaza ra. Genda uhereze iriya ngutwo twatsi dusigaye ndatusuka. Mahame yawe ni nk'aya nyoko. Nyoko si ntabwo mama yamwishe karindagira. Gapfa ijisho rimwe wagihonongoreye. Muraho neza uwimwe? Yego. Muraho neza? Meze neza. Tumeze neza. Amakuru y'iminsi? Amakuru y'iminsi ni meza. Ni karibu hano ku kabaraza. Umeze ute se? Meze neza. Biracamo? Ariko uba wigize umunyamujyi kandi uri umunyacyaro. Mbese ubundi ndaguzi ko inzozi zanjye ari kuba i Kigali? Ni ukuba i Kigali? Ahubwo ndibutse. Marume yashakaga umukozi. Ahubwo uri tayari? Cyane ndahari pe, ndahari ndi tayari. Nta kibazo. Okay, noneho uze kuvugisha musabye. Ahubwo se arahari ngo murebe. Njye nawe hari yagiye ku muhanda. Okay, reka ndanye nshaka ukuntu namubona. Reka ngende njye kumureba. Ubwo se uradusuye? Njye nzagaruka, reka nshaka ukuntu nabona ako kazi. Reka ngende ndebe ko namubona. Asazi yaragwira. Mwana wafashijwe se? Yego. Ariko nabonye utwaye buriya bwatsi none bagukubise udufaranga. Barabuguze nuko bampenze. Baguhaye ubwo nkangahe? Ko bwari bukeya. Bampaye 400 gusa ariko se byagiye twari buyakure. Nta twe turi bubone wagira ngo nitwe twahawe iciro ry'imigani mu bintu byose. Habimana izahindura amateka. Ase batuguzemo ibirayi byakunda. Ibirayi si ikiro kigeze kuri 600, urumva 400 byavamo. None mwana wa, nta kantu wumva ukumbuye kurya ra nk'akarinda? Uzi ko uheruka kurya indazi hari se akiriho? Nyine ndabikumbuye. Ariho nk'utariho n'ubundi. Se ariho nk'utariho, none se ko atakibasha guhaha kubera kuriya kuguru? Ah, nta kundi byagenda, reka Ibiceri 200 njye kwegurira supadipe namba nazi twirire. None twabigenza ute? Natwe turya amandazi. Twirya. Nta kindi cyaba. Bya bijumba tuzaba tunarabirya ejo, ntaho bigiye kuko naho twabikuraga byarashize. Nta kibazo. Dore rero bampaye 500 ngo ndabagarurira 100. 400? Ko nabuze ayo mbasubiza, nshaka kubasubiza ayawe. Ukoreshe 400 ugure ibyo ushaka, 100 Siko urigarure. nari mperuka gukora ku mafaranga kera. 100 urigarure, ushatse wahita unaricisha kwa Rugwiza ukazana wa mufuka ntataye. Ubwo basigaranye umufuka yewe ngo 100 ntariherana. Nyaruka turebe da. Ariko turi kumwe. Nta kibazo. Ndagukunda. Nanjye mwana wa, nanjye ndagukunda cyane. Ngaho nyaruka. Wima kuza upfuka mu baki. Mbese Faustin wanjye se yambwiye ngo gukora imana ikeneye umukozi. Wima kuri ibyo bintu uri kumvira ubuhehe wima. Sinajya nambara amapantaro, najya nambara uduherena ngeze i Kigali, sinaba umusirimu pe, ni ukuri. Ibyo bintu ninde wabikubwiye wima? Marume akeneye umukozi ariko yaramubonye. Mva nkubwire uwima. Anko akeneye umukozi wo gukora imirimo yo mu rugo, koza ibyombo ndetse n'ibindi. Ntabwo akeneye umuntu w'umunyamideli. Mbabarira rwose. Oya wima, ndekura rwose. Oya, nuko bimeze. Si mana yanjye, si akazi bagahaye Oliva se, bagahaye Mahoro, akazi bagahaye Mariya se, ariko Mariya n'ubu batindira nubwo yamuhangayikisha. Mariya se yamuhangayikisha. Yararangiye.